Ikaragireho ngumve, utaye ibyiringiro umanitse amaboko. Have reka reka, Imana yacu aho iri mu ijuru ni twebwe twenyine ireberera, turi umwihariko wayo. Umwanzi ashobora kugucunda yikoba. Ibuka Yobu mu rugero rwiza rwo kugeragezwa, ariko intwari yo kwihangana. Yewe mwana w'umuntu, nugera mu bigeragezo ntusakuze, tuza, ihora hose irahoza mu bisubizo byuje urukundo rwinshi. Oya, ntukarambirwe kuyizera gusa, nihutiraho. Oya, ntabwo yigendera ku muvuduko w'ibyifuzo byacu, kandi isaha yayihora ku gihe, ntiyibeshya, igihe kigeze irigaragaza. Irahoza mu bisubizo byuje urukundo rwinshi. Oya, ntukarambirwe kuyizera gusa, nihutiraho. Oya, ntabwo yigendera ku muvuduko w'ibyifuzo byacu, kandi isaha yayihora ku gihe, ntiyibeshya, igihe kigeze irigaragaza. Icyakora baguma mu bushake bwayo, bakayizera nk'Imana ishobora byose, abo bizera ko ntakibawe itakizi mu bigeragezo, bareba mu ijuru, bategereza gutabarwa kuva ku Mana, ikabibutsa rya jambo ryiza yavuze iti: "Nabaza ndagutabara, ngukize bikomeye birenze kandi ujya kwishoboza." Yewe mwana w'umuntu, nugera aho rukomeye, rwanisha gusenga, tabaza Imana. Irahoza mu bisubizo byuje urukundo rwinshi. Oya, ntukarambirwe kuyizera gusa, nihutiraho. Oya, ntabwo yigendera ku muvuduko w'ibyifuzo byacu, kandi isaha yayihora ku gihe, ntiyibeshya, igihe kigeze irigaragaza. Irahoza mu bisubizo byuje urukundo rwinshi. Oya, ntukarambirwe kuyizera gusa, nihutiraho. Oya, ntabwo yigendera ku muvuduko w'ibyifuzo byacu, kandi isaha yayihora ku gihe, ntiyibeshya, igihe kigeze irigaragaza. Imana ihimbarizwa ibyiza yakoze. Iyi ndirimbo izazamuka mu mitima yari yasobetswe n'agahinda gasaze. Erega umugisha zera ku cyumuruho, kure wageze birumvikana warashavuye, wenda byageze naho wirwanirira, warananiwe, ariko Byari urugamba, ntibyari byoroshye. Bicaye bafata ingamba zo gucungura umunyabyaha. Bakoze ku muserafi, arabihakana. Bakoze ku mukerubi, arabinanirwa. Undi bakozeho wese akiyumanganya, ariko bakoze kuri Yesu, abyemera atazuyaje. Ubwo ni bw'ijuru ryatangiye urugamba, ariko byararutsinze. Reka gukerensa iby'ubugingo widamarara, menya ko niba bikunaniye. Abandi bo bari bukomeze. Byari byoroshye gupfira umukira ndetse kuruta umunyabyaha. Mbese yataba amaraso ya Yesu, amateka y'umuntu yari kuzarangirira. Shimwa Yesu warakoze. Ijuru ryose ryacuritse umutwe rireba hasi riritegereza. Ndatekereza yuko nta n'umwe wigeze ahumbya. Byarebaga imibabaro byoherejemo Yesu, bategereje uburyo urugamba rugiye kurangira. Uko muzi yuko umusore yohereza inkwano atari gukina, nijoro ntiryigeze rikina ugakiza k'umuntu. Reka gukerensa iby'ubugingo widamarara, menya ko niba bikunaniye abandi bo bari bukomeze. Byari byoroshye gupfira umukira ndetse kuruta umunyabyaha. Mbese yataba amaraso ya Yesu, amateka y'umuntu yari kuzarangirira. Shimwa Yesu warakoze. Ngombwa kubutabera bwanzura ko Yesu akwiye kumanuka agakora ibishoboka byose. Yapfukiye mu bantu be baramwihakana, agakora ibitangaza nabyo ntibabyiteho. Baramushinyaguriye arabasabira, kandi yahuye n'ibimunaniza, ariko arahumiriza atabaza ijuru yambikwa imbaraga, gutabarwa kuraboneka. Reka gukerensa iby'ubugingo widamarara, menya ko niba bikunaniye abandi bo bari bukomeze. Byari byoroshye gupfira umukira ndetse kuruta umunyabyaha. Mbese yataba amaraso ya Yesu, amateka y'umuntu yari kuzarangirira. Shimwa Yesu warakoze. Reka gukerensa iby'ubugingo widamarara, menya ko niba bikunaniye abandi bo bari bukomeze. Byari byoroshye gupfira umukira ndetse kuruta umunyabyaha. Mbese yataba amaraso ya Yesu, amateka y'umuntu yari kuzarangirira. Shimwa Yesu warakoze.